Ekipa ya siporo umutoza wa Betinho afite uburyo nka butatu ashaka kuba yasimbuzamo cyangwa se ashobora gukoreshamo abakinnyi bashya bamwe muri bo, ariko n'ubuyobozi ari akantu bwamubwiye ku bigendanye no gukinisha aba bakinnyi bashya, nabyo ndaza kuba nabikomozaho, ariko umutoza Robertinho hari uburyo nka butatu ashobora gukinishamo abakinnyi bashya bashobora kuza gukoreshwa kuri uyu mukino. Uburyo bwa mbere Robertinho arimo aratekereza gukoresha, uburyo bwa mbere ni ukubanzamo Abdoulaye Diallo agakinana na Faringanye, bagakina ari abataka babiri. Icyo ni icya mbere. Uburyo bwa kabiri Robertinho ashobora gukina systeme ya 3-5-2, amaze imyitozo, amaze iminsi igera nko kuri 5 akoresha iyo myitozo. Robertinho ari gutekereza ko ashobora gusubira kuri systeme yakinaga mu mikino yabanje, akamanza akareba ko yabona igitego cyangwa se akabanza akareba ko yabona ibitego byibuze mu minota 60 ya mbere. Yagira amahirwe yaba yatsinze akaba yahita yinjizamo abakinnyi babiri. Abdoulaye Diallo ashobora kuzamo nko ku munota wa 75 akaza kwataka izamu hagati ya Asana Inosa ndetse Abedi. Umutoza Robertinho uko ari kubyumva nuko ari kubipanga, Robertinho aba bakinnyi harimo utuntu tw'utubazo tubiri bafite bose. Asana Inosa ntabwo umuvuduko uraba mwinshi, aracyafite akantu kaba fitness, aracyafite atari kwihuta cyane. Ku musore Biramahire Abedi nawe hari ukuntu atari yamenyana na bagenzi be, urumva amaze hafi nk'icyumweru akora imyitozo, hari ukuntu atari yamenyana na bagenzi be, ariko nk'umukinnyi mukuru wakiniye ekipe y'igihugu ashobora kuza kwinjira mu kibuga kubera apari yuko ari n'umunyarwanda. Ibyo bifasha umutozo Robertinho kuba yakoresha asimbuza wenda muri finance cyangwa se mu bakinnyi imbere batatu, akaba yakoresha Biramahire Abedi kubera ko ari umunyarwanda, ashobora gusimbura umunyarwanda, cyangwa se mu gihe nka Iragwa Haji bishobora kumunanira ashobora gusimbura Iragwa Haji kuko ni umunyarwanda ku wundi. Ibyo birafasha Rayon Sport kubona option nyinshi. Ubwo ikiriho nuko nimba bisobanuye neza uburyo bashaka gukoreshamo aba bakinnyi. Uburyo bwa mbere bababwiye Robertinho ashaka gukina system ya 3-2-3-5-2. Ubwo abo bataka babiri yaba ari Faringanye ndetse na Abdoulaye Diallo, hagati agashiramo abakinnyi be yifuza ndetse n'imyitozo bitewe n'imyitozo amaze iminsi bakora. Ubundi buryo ni ugukina uko yari asanzwe akina mu mikino 15 yabanje, ariko mu minota nka za 70 ingahe mu gihe yaba yatsinze akayazanamo abakinnyi babiri hagati ya Asana Inosa ndetse na Biramahire Abedi. Ariko igitego ni cyiza kubura, igitego ni cyiza kubura abakinnyi batabanje mu kibuga. Birashoboka ko rwose ashobora kuza gukina umukinnyi umwe wenyine ariwe Abdoulaye Diallo, akaba yaza gufatanya na Faringanye. Bitinye igitego ni kibura akaba nagize mu minota 70, ashobora guhita yakinye system yakinaga mu mikino yabanje, ahita akora icyo bita changement, ahite akoresha abataka babiri nkuko yari yabipanze. Abdoulaye Diallo ahita abona umwanya. Ubuyobozi buramubwira ngo baraganira burya Robertinho n'umuntu wumvikana cyane. Ubuyobozi buramubwira ngo dufashe abafana ba Rayon Sport babonye Mukeba ari gukoresha intwaro eshatu muri batatu b'imbere bataka, dufashe
udushakira abakinnyi babiri bagire gute, bagere mu kibuga abafana n'umufana wenda umufana wa hehe w'Rwamagana waje kureba match ya Sport abona abo bakinnyi twaguze. Ubwumvikane Bertinho nawe arumvikana cyane, ababwira ko agomba kubashakira iminota hagati y'umukinnyi umwe na babiri, agomba kubashakira iminota abafana bakababona agataha bishimye. Tukamenya ngo se twaguze abakinnyi gute, twaguze abakinnyi bameze gute. Bertinho umuntu wumvikana nawe, Bertinho ntago ajya agorana n'umupapa wumvikana cyane, burya ntago ajya agirana ibibazo n'abakinnyi, no. Bertinho n'umuntu wumvikana muri vestiaire, abakinnyi baba baseka bavuga bati tumeze neza cyane. Urime ukuntu biteye muri equipe ya Rayon Sport, bagenda bashiraho ibihumbi 20, bahera ku bihumbi 120, bagenda bashiraho ibihumbi 20, bagenda bazamura. Umukino batsinze ibihumbi 140, batsinda undi ibihumbi 160, batsinda undi ibihumbi 180, batsinda mbese gutyo bagenda bongeraho ibihumbi 20 kugira ngo abakinnyi bazajye bakina bazi ngo amafaranga yazamutse. Kuri nimero 6 bamwita Suleiman Dafe, we ntabwo aramenyera, ntabwo aramenyera uyu mukinnyi Suleiman Dafe. Bertinho atekereza ko bagiye gukora kino cyumweru kiri imbere muri weekend ku mukino bafitanye na Kiyovu. Uyu mukinnyi muramubona, nawe ari umukinnyi Bertinho yakunze neza cyane, ako yamwemeye. Uyu mukinnyi muramubona kuri 6 muri weekend, ariko kuri uyu mukino no, ntago abanzamo, nta nubwo abona n'iminota 3, nta nubwo abona n'iminota 3 yani, ntago aramenye. Bertinho imyitozo amaze iminsi akora ni imyitozo yibanda ku bakinnyi bazabanza mu kibuga kuri iki cyumweru. Ubwo abafana wa Sport kateze nibabwira ngo amakuru meza yarayo ngayo pe, yarayo ngayo, nikeza ko nta n'ikindi, nta n'ibindi birenze kuri ibyo. Ako nibutse ko umuntu akanda subscribe wese, right, agerageze arebe igikwiye.